ugasanga umuntu araguye wenda bacisha no mu cyuma bagasanga nta n'ikibazo afite ku bwonko, ugasanga umuntu arataka umutwe udakira, ugasanga umuntu arataka ububabare mu ngingo nta n'indwara runaka afite. Ibyo byose rero ni ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ashobora kugira izi ndwara zigaragara muri iri tsinda rya smartphone. Hello bakunzi ba Muhire Rwanda TV cyangwa se M250 TV. Reka mbasuhuze kandi mbaha ikaze abantu batandukanye mu nkurikira hano ku rubuga rwa M250 TV. Abari mu bice bitandukanye by'isi, cyane cyane abantu bakurikira ikinyarwanda cyangwa se abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda, yaba abanyarwanda bari mu bihugu bigiye bitandukanye mu isi, yaba abanyarwanda bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mwese mbaha ikaze. Bayikaze abari mu majyaruguru, abari mu majyepfo, abari burasirazuba, abari burengerazuba ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, mwese mwumva ikaze hano kuri M250 TV. Hanyuma rero turagarutse mu kiganiro cyacu mu mutwe, aho tureba indwara zigiye zitandukanye zifata cyangwa se indwara zigiye zitandukanye zo mu mutwe. Hari izo tumaze kugarukaho, nimba ari ubwa mbere dukurikiye ni ukujya ku rubuga rwa M250 TV, M250 TV, hanyuma ukareba video zabanje zose zigiye ziriho, ubundi ugasobanukirwa byinshi ku ndwara zigiye ziriho zo mu mutwe. Si indwara gusa ahubwo hariho n'ibindi biganiro bitwubaka kugira ngo tugaruka ku buzima bwo mu mutwe, tukagaruka ku mibanire, urukundo, imyidagaduro, kugira ngo ibyo byose bihurire hamwe byubake umuntu, byubaka umuntu ufite ubuzima bwiza, byubaka umuntu ufite ibyishimo, byubaka umuntu ufite umunezero, hanyuma byubaka abantu babanye neza mu mahoro. Kuko izo ngingo zose iyo zubahirijwe umuntu ameze neza, ngira ngo n'amahoro hari ikintu kiyongeraho. Rero mbahaye ikaze, hanyuma reka mu kanya ngaruke turebera hamwe indwara twasorejeho, ngira ngo ni igice cya kabiri tugiye kurebera hamwe ku ndwara ya somatoform disorder. Ni itsinda ririmo indwara zigiye zitandukanye, ni itsinda ririmo indwara zigiye zitandukanye nk'uko twagiye tubibona mu gice cyabanje. Twasobanukiwe byinshi kuri iri tsinda, twasobanukiwe byinshi ku ndwara zo muri iri tsinda, tureba ikintu gishobora gutuma izo ndwara zibasira umuntu. Ariko uno munsi tugiye kurebera hamwe ese zirangwa n'iki, umuntu yakora iki mu gihe azifite. Reka ngaruke mu kanya turebere hamwe ibyo ngibyo byose kuri somatoform disorder. Cyabanje twarebeye hamwe ko izi ndwara za somatoform disorder hataraboneka uburyo cyangwa se ntabwo ubushakashatsi buragaragaza ikintu nyamukuru gishobora gutuma umuntu agira izi ndwara, nk'uko twabibonye ko ari indwara ubundi umuntu aba twavuga ko abarekrama ikibazo kiri mu mitekerereze, ariko akabigaragarisha ibimenyetso bifatika, agataka umutwe udakira, agataka umugongo udakira, agataka ibibazo by'umubiri, agataka uburibwe. Ibyo byose babisuzuma bagasanga nta kintu gifatika cyerekana ko umuntu arwaye uwo mutwe sudakira. Mbese ibisubizo by'ibizame bigaragaza ko ari nta kibazo umurwayi afite, nyamara umurwayi akagaragaza ko ubwo buribwe buhari, akagaragaza ko uwo mutwe umurya, akagaragaza ko icyo gifu kimurya. Ariko burya uburyo iyi ndwara iteye cyangwa se uburyo izi ndwara zo muri iri tsinda ziteye ni uko hari ikintu umurwayi cyangwa se ufite iyo ndwara aba rekrama cyangwa se aba ashaka mu mitekerereze ye, gusa ntakibone. Igihe rero atakibonye twavuga ko umubiri usa nk'uwirwanaho, kugira ngo ushake igisubizo. Ariyo mpamvu umuntu atangira gutaka ibice bigiye bitandukanye by'umubiri. Rero ntabwo ubushakashatsi buragaragaza ikintu gishobora kuba gitera iyi ndwara cyane, gusa bagiye bagaruka nk'uko twabibonye mu gice cya mbere ku koko cyangwa se bishobora kuba bihererekanwa mu muryango, kuko umuntu atagira ubudahangarwa ku bibazo bwo kurwana n'ibibazo bigiye bitandukanye cyangwa se imihangayiko ahura nayo, cyangwa se hakazamo impamvu y'imiterere y'umuntu. Hari igihe umuntu aba afite imiterere ye wenda yifitiye amarangamutima atamwemerera kuba yahangana n'ikibazo angagishakira igisubizo, ugasanga igihe icyo kibazo afite kitaboneye igisubizo, umubiri utangiye kureklama cyangwa se utangiye kujuririra ibyo utabona. Rero navuga ko hazamo n'ibintu bigiye bitandukanye by'ubushakashatsi bwagiye bugaragaza, ariko byinshi tuzajya tugenda tubigarukaho nuko tuzajya tugenda tuganira n'inzobere muri izi ndwara, hanyuma tukarebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye bigenda bivugwa ubushakashatsi buba bwaragiye bugaragaza. Hanyuma ikintu nyamukuru ngira ngo tuganire uno munsi ni ibintu bishobora kuba biranga zimwe mu ndwara zigaragara muri iri tsinda rya somatoform disorder. Dukunze kubona abantu cyane cyane mu banyeshuri ugasanga harimo ikibazo cyo kugwa, gufentinga ariko bakunze kubyita, ugasanga umuntu araguye wenda babicisha no mu cyuma, bagasanga nta n'ikibazo afite ku bwonko, ugasanga umuntu arataka umutwe udakira, ugasanga umuntu arataka ububabare mu ngingo, nta n'indwara runaka afite. Ibyo byose rero nibyo bakunze kugaragariza ko ni ibigaragara muri iri tsinda, ni ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ashobora kugira izi ndwara zigaragara muri iri tsinda rya somatoform disorder. Hanyuma wenda duhereye ku ndwara ya somatization disorder, indwara nayo ni indwara imwe muri ndwara zigaragara muri iri tsinda rya somatoform disorder. Iyi ndwara ya somatization disorder ubundi umuntu wayifite ikunze kugaragara mu bantu bari munsi y'imyaka 30, ubwo n'urubyiruko cyangwa se abana. Abantu bari munsi y'imyaka 30 nibo bakunze kugaragaza ino ndwara ya somatization disorder. Ni indwara umuntu ataka ibice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye by'umubiri, akaba yataka so umutwe, akaba yataka se icyo gifu, akaba yataka so umugongo, akaba yataka n'ibindi bigiye bitandukanye ku mubiri. Ariko bakora ibizame bisanzwe bagasanga nta kibazo umuntu afite. Ahangaha rero haba hakekwa, biba bitaremezwa neza, ariko haba hakekwa ko hari ikibazo mu mitekerereze ye kitari gukemuka cyangwa se kitakemutse, ahubwo umubiri ukaba uri kwishakira uburyo bw'uko icyo kibazo cyasubizwa. Hanyuma hakunze kugaragaramo ko ibyo bibazo bituma atabasha gukora ibyo akora mu buzima bwe bwa buri munsi. Urambwira ngo nimba umuntu ataka umutwe udakira, kwiga bizamugora, nimba umuntu ataka igifu kidakira, kwiga bizamugora, azagorwa no kuba yajya ku kazi runaka kuko se biri buze kumusaba kujya kurya ahantu bitari bumworohere, ugasanga ahora reklama ko ibintu bitameze neza, bikamubangamira rero mu buzima bwe bwa buri munsi. Icyo nacyo ni ikimenyetso gikunze kugaragaza umuntu ufite ino ndwara. Hanyuma hakunze kugaragaramo kandi ibimenyetso aho umuntu ataka kugira uburibwe byibuza bugera kuri bune. Ibi bishatse kuvuga iki? Ashobora gutaka ko ari kuribwa amaguru, ashobora gutaka ko ari kuribwa mu nda, ashobora gutaka ko afite ububabare wenda mu ngingo. Rero uko gutaka ububabare byibuza ataka ububabare mu bice bigera kuri 4 by'umubiri. Ikindi kandi twavuga ko agaragaza byibuza gutaka ibibazo bifitanye isano n'urwungano ngogozi mu bice bigera kuri 2. Ashobora gutaka igifu, akanataka wenda ko ari kubabara amara, cyangwa se agataka ko afite ibiryo bidashobora kugogorwa nk'uko bikwiye. Ugasanga ibyo bintu uko bigera kuri 2 ni ibinagaragaza ko bimubangamiye, ni ibinagaragaza nk'uburwayi. Ikindi kandi burya ashobora kugira ikibazo gifitanye isano n'ubuzima bw'imyororokere kimwe, wenda akavuga ko nta bushake agira bwo gukora imibonano, cyangwa se igice runaka kidakora neza, ugasanga byibuza afite kurekarama ikintu kimwe, cyangwa se afite kugaragaza ko afite ikibazo kimwe kijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Hazamo kandi kuba yagaragaza ko mu bijyanye n'imikorere y'ubwonko naho harimo ikibazo. Akenshi ari kuba wenda yakwitura hasi, agata ubwenge, nacyo ni ikimenyetso gishobora kugaragaza ko umuntu afite ino somatization disorder. Akitura hasi, bamucisha mu cyuma bagasanga ubwonko bwe burakura neza nta kibazo. aha rero ni ibimenyetso bishobora kugaragaza ko umuntu afite ino somatization disorder. Hazamo kandi indi ndwara muri iri tsinda rya somatoform disorder izwi nka conversional disorder. Aha ngaha bagaragaza ko ku muntu ufite indwara ya conversional disorder nawe agira ibimenyetso bifatika ku mubiri, cyane cyane we akunze kwibanda kuba yakwitura hasi se, kuba yatubwenge se, mbese ibibazo biri neurology mu rurimi rw'icyongereza. Aha ngaha abashaka ko yajya guca mu cyuma bakareba ko nta kibazo kiri ku bwonko, abashaka ko nyine bamusuzuma bakareba ko nta kibazo afite kuko we aba yumva ko ikibazo kirimo ku mikorere y'ubwonko butari gukora neza, nyamara iyo bamupimye basanga nta kibazo afite. Akunze kubigaragarisha ko akunda guta ubwenge, akitura hasi. Ibyo byose nibyo umuntu ufite conversion disorder akunze kugaragaza. Hanyuma umuntu ufite rero conversion disorder akunze kwibanda ku kantu kamwe, nimba ari uko kwitura hasi akumva nyine nicyo kintu gikomeye cyane, nicyo kimenyetso gikomeye cyane. Nimba ari uko guta ubwenge akumva ko ikibazo kiri ku bwonko, ikarangirira aho ngaho. Nyamara ni indwara nyine umuntu aba akwiye gusuzuma, umuganga aba akwiye gusuzuma akareba koko ese ni ikihe kintu kiri mu mitekerereze, ni ikihe kintu kiri kubura mu mitekerereze gishobora gutuma umuntu ari kugaragaza ibimenyetso bimeze gutya. Hanyuma twavuga ko ino ndwara ya conversion disorder ubundi kunze kugaragara mu bantu bakiri bato, batoya, urubyiruko. Niho cyane cyane kunze kugaragara, ngira ngo na zino ndwara za tetema zikunze kugaragara mu rubyiruko kandi cyane cyane mu bantu b'igitsina gore. Ntabwo ubushakashatsi buragaragaza impamvu zituma ibyo ngibyo ariko biba, ariko ubundi nyine ibigaragara biriho nuko sikunze kugaragara mu bantu bakiri bato, bakiri mu myaka yo hasi. Hanyuma indi ndwara twavugaho ni indwara ya pain disorder. Iyi nayo akaba ari indwara igaragara muri iki gice cyangwa se muri iri tsinda rya somatoform disorder. Pain disorder rero umuntu yumva uburibwe mu bice bigiye bitandukanye by'umubiri, uburibwe mu maguru, uburibwe ku mubiri, uburibwe ahantu hagiye hatandukanye bitewe n'aho ariho. Gusa umuntu ufite iyi ndwara ya pain disorder akunze kugaragaza nyine ubwo buribwe adafitiye igisobanuro. Yumva aribwa ariko utambaza ngo ubundi uri kuribwa he, uri kuribwa kubera iki, ugasanga nta mpamvu afite ishobora kuba yavuga. Wenda ngo umuntu ashobora kuribwa igifu ariko yaragiye kwa muganga ugasanga wenda igifu cye kirapfuka cyangwa se gifitemo ibisebe. Ibyo ni ibintu bishoboka akagira ubwo buribwe, ariko ku muntu ufite pain disorder nk'indwara iri muri iri tsinda rya somatoform disorder we ntabwo aba afite ubusobanuro bw'ubwo buribwe, nta busobanuro aba afite. Ikindi kintu ni uko kuri pain disorder byibuza kugira ngo bemeze ko ariyo bigomba kuba birenze igihe cy'amezi 6. Birenze cyangwa se bigejeje mu gihe cy'amezi 6 nibwo hemezwa ko umuntu ashobora kuba afite ino pain disorder. Hanyuma hakunze kugaragazwa ko kandi ku muntu ufite ino ndwara ya pain disorder iyo yiga cyangwa se akora akunze kugaragaza ko adafite impamvu zo kuba yajya kwiga cyangwa se adafite kuba yajya ku kazi kuko ari kuribwa. Ahora ataka uburibwe budafite impamvu, nyine ntajye kwiga, ntajye ku kazi, akumva yakwibera aho ngaho nyine kuko aba yumva ko uburibwe buri buze kumubangamira. Icyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza umuntu ufite ino ndwara ya pain disorder. Hanyuma rero akunze kandi gukoresha imiti myinshi igabanya uburibwe, ugasanga nta farumasi atajyamo, ashaka umuti ugabanya uburibwe, ashaka za paracetamol, ashaka za ibuprofen, zose agenda areba kandi ugasanga nta n'ikintu bitanga, n'ubundi ubwo buribwe arabugumana agumya kubugira. Ariko burya ntabwo ari uburibwe nk'uko tubyumva gutyo, ahubwo ni ikibazo kiba kiri mu mitekerereze ye gikeneye igisubizo. Ashobora kuba ari icyo ashaka, ashobora kuba ari ikintu icyo ari cyo cyose gikeneye igisubizo mu mitekerereze ye. hanyuma umubiri ugatanga umubiri ukagaragaza ko nyine umuntu hari ikintu akeneye. Uyu muntu kandi ufite ino ndwara ya pain disorder akenshi usanga imibanire ye n'abandi ugasanga kubijyanye n'urukundo we n'uwe akunda cyangwa se bakundana akenshi bikunze kurangira nabi kuko ntabwo ni wa muntu nyine udashobotse ni wa muntu udashobotse ashwana n'uwo bakundana mbese ashaka impamvu zatuma nyine umubano utakumya kugenda neza kuko muri we nyine hari ikintu kiba kibura amarangamutima ye ntago aba ari ahantu hamwe ntago aba ari mu mwanya ukwiye kuko ubusanga nyine ubwo buribwe yiyumvamo bumubangamiye. Rero iki nacyo ni ikimenyetso dushobora kugaragaza ko umuntu afite ino ndwara ya pain disorder. Bikunze kugaragara ubushakashatsi bwagaragaje ko 15% by'abantu batuye isi bakunze kugaragaza cyangwa se bafite ino ndwara ya pain disorder. Hanyuma ubundi ikintu tutagenda tutavuze kuri ino ndwara nuko ku muntu ufite ino ndwara ya pain disorder yo muri ritsinda bikunze kurangira agize nk'indwara y'agahinda gakabije akiheba akigunga akumva ko ari wenyine.